Match ikomeye cyane kabisa yagiye guhuza ekipe ya Gasogi United ndetse na ekipe ya APR FC. Match ya gishuti igiye kuba ibera hano kuri Pire Stadium. Nizera ko rero kabisa mugiye kuba muhari muri tayari cyane kabisa. Ni match ngiye kubaterekera aho rayivano kuri YouTube channel ya World State 250. Nizere ko ibintu bimeze fresh cyane. Aya berakaraga inare. Abonye inare. Nari mwayibonye. Mubona Shimwe Pierre kabisa Shay Bobo muri kumubona match iryoshye cyane kabisa fana bobo nabo fana nabo nabonye babishije na menshi bitanu apirishije menshi cyane kabisa bitanu bibiri abantu ni 10 na 20 franga menshi cyane kabisa ko rero umukino akaba mvugiye kubahoza ekipe ya APR na ekipe ya can see sunrise sunrise yambaye orange nziza cyane kabisa ya T1 mu gituza mbona rwose umuvandimwe ariya vandimwe Shay Bobo samukariya areba kamwambonye areba kara icumuno. Ubwo rero match yose kabisa murayikurikirana n'ubundi ahangaha live kuri channel ya YouTube. Munyaruke mukore subscription, mukore subscription abantu bageze bwa mbere, ubundi dukomeze kugenda twinjoyinga nyine ibi bihe byacu bimeze neza cyane. Eka abisa kabisa kipe ya Peru ibanza gufata ifoto kabisa kipe ya APR ifata agafoto. Ibintu bimeze neza cyane. Abanza gukora utuntu tw'udushifoma nyine kugira ngo mukanya binjire kanji na kabisa. Mbaoma ambonye Mbaoma niwe wanjye kazi Gasogi kimbo ni bwica umuntu ra bajya gutosinga igiceri urabona ko kapiteni yabaye Shay Bobo. Shay Bobo ni afite igitambaro cy'u kapiteni kabisa. Nzafata ifoto dori foto. Ok, ibindi byose rero ngiye kubibatekera live nizere ko biza kuza kuba bimeze fresh cyane kabisa. Mukore subscription T-Stash the mic igisiga cira birarura furinga kuri Instagram ni T-Stash iga atari kabisa. Cyane ikiganiro cyanjye gica kuri Sana Radio 90.0 kwa mbere no kwa gatatu no kwa gatanu kuva saa mbiri na 30 kugeza saa yine zuzuye mu kadomo cya kibanda ku makuru y'i Burayi kiba kirimo abanyamakuru bagiye batandukanye kabisa mba natumiye bagiye batandukanye ariko by'umwihariko saa moya kugeza saa mbiri mba ndi kuri Yongwe TV. Baba bari mu rugo bicaye batuje rwose nabwo mujye muba muhari kabisa tubane ibintu bigende fresh cyane kandi mace nzanye tereka live ubundi ibintu bimere fresh cyane kabisa.